tuzagaruka okay tuzagaruka cyane cyane aho ahubwo twa imbamo nakubiye ngo turababayemo nuko nyine twumvaga nyine ibyo dusize bitu abana bishakana turamahoro turanezerewe ariko kandi harimo akantu kameze nk'akababaro gake Mwari mutegereje igihe kinini none uyu munsi uragize uyu munsi kuri mwe murabyiyumva mute turumva ari umunsi udasanzwe kubera impamvu z'uko tugiye ahantu tutari tumenyereye igihugu tutari tuzi kandi tukabifata nk'ibintu bidasanzwe kubera ko ari umuryango mushya Imana ikinguye tubaze chance na uyu munsi uriyumva ute ndishimye Niki mwabwira abakunzi banyu bari muri kiriya gihugu cya Canada turasaba ngo tuzabane mu bitaramo dufite hariya bazatwitabire tuje dufite ibintu byinshi tubazaniye rero tuzifuza cyane tuzishimira kubona aho tubiha rero turabatumiye mwese mu bitaramo dufite hariya tuzishimira kubona namwe bitege iki muvuye mu Rwanda mu kuyi Kigali mujyanyeyo bitege bite ubundi kuba Kristo nta biba bidasanzwe uretse gusumwe hari kuba mu bantu no kuvuga ngo Ben na Chance nta na rimwe bigeze baba muri Canada no kuvuga ngo bitege Ben na Chance hamwe n'umwuka w'Imana barimo uzakonekta n'uwabo tugafatanya twese hamwe kuzamura icyubahiro cy'Imana abantu benshi bajya batekereza baba ngo muzagaruka kuri mwe mu mizi nabisubize tuzagaruka okay tuzagaruka cyane cyane aho ahubwo twa imbamo nakubiye ngo turababayemo nuko nyine twumvaga nyine ibyo dusize bitu abana bidushakana tugira abantu ahantu muzagenda mutarama ya ku itariki 27 z'uku kwezi turimo ubwo ni mu byumweru bibiri biri imbere tuzakorera igitaramo mu mujyi wa Ottawa hanyuma ku itariki zine zo kwa gatanu tuzagikorera muri Toronto itariki 11 tuzakorera Edmonton 18 tuzakorera Vancouver 25 tuzaba turi Winnipeg itariki ya mbere kuwa gatandatu tuzaba turi Montreal Chance ndabona byamurenze namara y'ibyishimo Jose namara y'ibyishimo urabizi ko abana bari connecte na ababyeyi bari connecte na abana cyane foto re papa nge mu hagati yanjye no Sezera wabibonye genda ubishyirara mu bikapu rebo agakapu kamwe gatoya muri bimwe bitatu narongo muri busigarane cyane birumvikana twari sigana amezi angana gutya ariko uko biko stroko kuvugana birahari nta kibazo aho byo murara ruha muri yumbute kuba muri foswe ya pastor yagiye uyu mwanya ya ku giti cyane ndetse n'itorero ryose turishimye kubera ko ni umupasiteri mu itorero kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo mugende mu mahanga muvuge ubutumwa mujye mutekereza ko azaherayo atazagaruka ibyo guhera no kugaruka nibo babizi ariko icyo tuzi cyane twebwe yatubwiye ni uko azagaruka dore ko asize n'umuryango hano n'umurimo n'itorero byose ibyo ni ibintu bitatuma akomeza ubwo twizere ko azagaruka ya azagaruka mwitezemo iki nk'ubuhanga muzi kuri Ben muri Canada Ben ni umuhanga cyane arimo imbaraga z'Imana n'umwuka w'Imana kandi twizeye ko abantu bari muri Canada bazahabwa umugisha Ben ni umupasiteri ni umuvugabutumwa ni umuhanzi afite indirimbo nyinshi ujya muzikurikira ku ma YouTube channel atandukanye rero turizera ko performance ye muri Canada izagira impact ikomeye cyane ku buzima bwabanyarwanda bakwiriye icyo bari muri Canada
abari muri Canada ikintu nababwira gikomeye no kuzitabira ibikorwa abakozi b'Imana babazaniye ama concert muzayitabire ibitaramo muzabyitabire muzahabwa umugisha ukomeye cyane murakoze Ushobora muze guhaguruka dufatanye tubaza akanya twicaye bafite imbaraga z'umubiri Yesiya ukura wijaha Oh,
Harini mbe anyiriwemo yaba defantisti bango bokwiriba
umusamariya kazi yahinze umushitsi ubwo yahuraga n'umuyuda umuyuda mukaniza neza yahimihigo bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamariya neza bahoraga bakanye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca umwana w'intama w'Imana barasifiwe fata note papa kuma muri ki hashime hashime watsi sesa muzamure hashime ego mesa Oh,
cyuzuye isa ndabamva gusoma ibice byose tubohora kandi ntituzayisoma tutayitunze. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Zogukiza wabembe, zigaki.
Yeshua.